Ese noneho iri zuba barimo gushaka kuvuga ko ngo riri mu guterwa n'ibarabara ry'umukara. Reka neza cyane, kuko ngo rimeze nk'amajanja, ririmo kwama rizamuka direct. Icyo kote ni iki washyize ku Iri ngiri se mugutinya kuryambara bitewe n'amakuti muri mu Nta makuru wamenye. Byageze. Reference fashion designer Kentucky muri Louisville yabazaniye igitangaza, kwambara neza mukaberwa, amakoti meza, costume full. Cyo mvuga ntituvuze Jeans y'abakobwa n'abahungu. Ameze neza. Tatuje rwose. Ibyo ntabihari. Kandi ikindi, muri Amerika hose free delivery, aho uri Indiana, Texas, ntaho utaburiye, Washington DC, hose hose. Reka tuje kwa FM. Iruka muri FM. Yego, sawa, yego yego yego. Niba muvukana kuki mutakuranye? Mama we, none umeze neza? Umeze neza, nawe umeze neza. Umeze neza cyane kandi urashishe, ni igitangaza. Sange amagambo yawe. Ni ukuri kw'Imana. None namwe muze dukunda musa ntiwana. Ariko ibyo bintu ugomba kugukorakora rero, nakubwiye ko njyewe ntabikunda. Uzi ugomba gukorakora abantu wabaye gute? Mbikoraho uraruzi ukuntu ushishe, ibinoro ufite. Nawe ngo uzoze kunda muturanga, kandi nanakubikiye akantu ndavuga ngo nuza ndakaguheza. None waje kuramutsa ahantu wari kumbwira ngo nze kuramutse nawe saho kwinjira. Simu wanje mu ishyamba ukaza ukanda muto kwandeba. Aho kuramukiriza mu ishyamba nse duhura ku ikanisa. Sino kuramutsa amateraniro. Ko namaze kumwe na pasiteri. Kandi narakubonye ndakwitegereza, uri mwiza. Nagatasa n'umwana mwiza, wowe umbwira akaza kundamutsa. Kandi nyine tukanagira, urabona ko nta kintu kigoranye kirimo. Tukagira gute? Tukagira nyine tukakora byumva. Ko numvikana. Kundamutse cyangwa kugenda. Je, ese wabaye Kandi waje kundamutsa. Kuramukiriza hano nti turi kumwe, uretse ngakuramukiriza hano. Kareka gukomeza kunkora we, ese wabaye gute? Yabaye ikiwe. Umwana mwiza nkawe kuramugere mushiha. Nta mushiha ntawe, reka gukomeza kunkorakora. Wabaye gute none? Ku bantu bakubona muri uno muhanda umwana usa gutyo, mwakuvugisha wamusaragurika ukagira gute? Ndi wonyumva. Nawe muzoze Kuragira ngo kundamutsa umuhanda uranga. wose umbone ndi mu muhanda ugenda ukorakora ukorakora ukorakora. Nta kibazo. Ese ariko wabaye gute none, mana yanje? Ni ukuri kw'Imana. Yewe, ko wari umugabo wiyubashe noneho bigenze gute? Narakubonye mva kubwira amakuru yanjye, narakubonye ndakwifuza, ndavuga ati sikiriya cyana ngo uri mwiza, nkavuga ati si wowe kwirukana umugore wanje nkagushaka. Wogira gute? Wowe kwirukana umugore wanje nkagushaka. Ndavuga ati reka nzobanze nkugure uze kundamutsa tuvugane, ni ukuri uri mwiza mama we. Uraruzi, uraruzi Reka birasa ufite. kigenda iyo ngiyo. Ko tufite dayimoni wewe. Ukirukana umugore wawe kugira ngo unshake. Wamushatse utari mwiza Isoko se? vugana kandi ni ukubombora. Wowe muzareba ibyana bishishe nyabitanu. Uraruzi ko ibiba birasa ufite ibyana bingana gutya, iki ibintu zose. Ubwo nkubwire, ikintu nkubonyemo ni dayimoni. Nta dayimoni. Uko niko kuri Wowe nkubonyemo n'ubwiza dayimoni. ufite. Su, N'uwo Sara yosazwa nawe. Kubwo bwiza ufite kavuga ati si uwo kuzana akagushaka. Kudavuga ngo usobanutse uze kundamutsa gatubwire twishimane. Ese iryo ramukanya ryawe ni Tujye, ibinyabari? Iryo ramukanya ni turuhuke. ibinyabari. Ukaza iwanje tukajya tukaruhuka tukagira gute ibintu zose. Iwawe tukaja baza kuri barira mu gahunda. cumba, bakananamukaniriza mu cumba. Tiwahura n'umuntu mw'ibarabara ngo akuramutse. Hoyo hari no kuntu abana baza baza bakaza bavuye nko gukina bakama baza bakinjira muri saro bakagira gute bashaka nko kurira abashitsi. Kavuga ngo tukicara mu cyumba tukaganira tukishimana, ukarya ikintu ukeneye kumwa ntaco wumburana ikintu cyose nta urabona ni ukuntu usa gutya. Umva nkubwire. None oya ntumbwire ahubwo unyumve. Ahubwo unyumve. Kumbi Uzoze kundamutsa rusange. Baruzi nk'ibyo biraso zawe umuntu ugomba kuvugana nawe n'isaha nta kiguzi notanga. Uri mwiza mama we. Urashobora Wanga ko ngukoraho. Noneho sinko gukora. Wabaye nk'ukorakora, intoki zawe ziri mu kuvamo. Wabaye gute noneho? Ni ukwimana nta. Akopi. Nakubwira ikintu mbonye. Sinzoza kukuramutsa habe n'ubwo imvura yogwa ngeze ku muhanda w'iwawe, sinzoza kugama iwanjye. Ubwo bweruzi bwawe noneho ni ubunyabagi. Ko nyabitanu. Wabaye gute? Kwagute? Nyumva nyabona. Ntacyo mfite. Ukuntu bitumye mba muri ino si, Imana ngo yararebye ibona umugabo ntiyoba wenyine. Iravuga ngo reka muremere umugore, ariko nje Usize umugore mu wawe. Sa n'uhubutse mu ishaka. Sinategereza isezerano ry'Imana. Ariko neza ushobora kuba ari nawe wanyandikiye, kuko narakubonye gutya amaraso yanjye amatangira gukururana n'ayawe, umutima ukambwira ati ubwo bweru akazoza kawe ubweru muri ufite Nyabitanga. Wari kureka no guhubuka, ndetse wahubutse neza wari kubanza umutwe ugasandara. Imana irambwira ati neza akazoza kawe kuri uzona Nyabitanga kuko mu ikorari niki kari muri we. Akazoza kawe kari muri jewe. Cyane. Akazoza kawe kari muri jewe. Indani. Jewe Nyabitanga. Nyabitanga biraso byiza. Akazoza. None reka gukomeza kunkora, sinakuje kunkora we, wabaye gute? Nabaye gute? Umva nkubwire. Ugende nejo bundi n'ahandi hose wazambona uzamenye ko ntari uwo mukobwa, urumva? Izi modoka wabona zirazihuka uzozikujanamo uzoza ugendera hejuru gutya. Nakubwiye ngo sinzi uwo mukobwa uza ukora aho ubonye, kandi ako kazoza wawe uvuga ngo wabonye ngo kari muri jewe, ndagira ngo nta kazoza ufite. Ikindi kandi unirinde, urumva? Unirinde cyane. Wamuzamura umugara mama we. Tamugara. Itonde gatujane. Tujanye. Reka umurinde mashi. Ese ko awihuta ukansiga? Nakubwiye ngo tujanye, sinjanye nawe, urumva? Ese mwana ko naranagize nameze ukuntu umuntu utiyorihuruta nyine, ariko nameze ukuntu n'impamu ya Mungu ugenda, ariko turi kumwe muraho wa uzagenze gute kandi? Oye ni amahoro. Mumeze neza? Uriya mukobwa ni bite? Uriya mukobwa ese urazamuka gutya? Tugume tugende. Ko ahaya uriya mukobwa ndimo kumwitegereza mu ikanisa, niyo mpamvu ndimo kwicara imbere kuri ya plastique y'imbere. Ndimo kumwitegereza mu ikanisa kaguma kumureba nkumva nk'ibintu birashe. Kumva nk'Imana, urabona narashatse uriya mugore wanje dufite uri umuntu wanje ntacyo itaza nkubwira. Narashatse ejo bundi uriya mugore mfite. Ariko nyine niko bakunda ijambo ry'Imana ngo umugore mwiza umuhabwa n'Imana. Ariko nagomba kwitegereza uriya mwana nkabona ari nkawe urimo kakazoza kanje. Avuga ati se nta kuntu nyine umuntu yomuvugisha akundamutsa ahantu hatuje tukajya tukishimana tukagira nyine kurozo. Se urajyaga uzabintu uzuheza. Ahubwo ari mu kuba wanjye woza aje kumukinguza. Uzi se? Ngeza mubona kuriya. Uriya mukobwa nzamubona kuriya si uko natwe ayo maso wenda tuyagira. Ariko se nje kubera ukuntu umuzi ntabwo nshobora kugira ngo ntinyuke ngo yenda shira ubwoba. Tanta tanta niko muri yavuze. None wewe ndangira izo ntuzo wawiherera uriya mwana yobo wande. Uzi se? Kugira ngo kandi gatuzojana kumukinguza. Jewe nawe abantu sindi ivyo bintu simbirimo. Nariko nja ko kumukora gasa n'ushibuye, ariko nyine uzi se uzomufatisha. Ise ntaza kubita gusa. Azatema. Nimba umutsima uhaze mwanyu ko ndabona wasohoka urupango gusa. Ho mvuga ni mpishe. Azontema kuba nobana wosanga enda ntanariye. Gusohoka mu gipangu ntitegera nkubwire papa. Hari ibyo mugomba gukina nabyo n'ibyo mutagomba gukina. Ni nako Bibiliya inavuga neza ikavuga ngo baravuze ngo hari ikintu wakinisha n'ikintu utakinisha. Okay. Hano nako Bibiliya neza zivuga ngo ngo byose turabyemerewe ngo ariko siko bifitiye umumaro. Ariko bikabamwo bike twemerewe tukenewe. Dukeneye sose nyine kuragira ngo kuko abagore w'ino muhana wose ukabamara. Ako nyine urabona uriya mwana n'umwana ugise. Ni mwiza sinabiguhakaniye. Ariko ibaze ngo ese uwo mwana ni uwande? Ubundi ugiye kumukoresha iki? Tuzoje ese uko burara twakoranye none nibwo ugiye kubuhagarika? Ibyo bintu je nabiretse kera kera nabihinduye iki? Ejo bundi bari kumbwira gute? Ruhombo. Paul yaravuze ngo uzarinda mukuru we ngo yabihinduye uruhombo. None naje nuko. Mbera neza uriya mwana tuzojana. Jewe ntituri kumwe muri ayo matanya. Turi kumwe gusa. None se ndakubeshya. Hunga amashi. Gukora ibyo tuzojana. Niyo nagiye. Tuzojana rwose. Ese ubumanzi bwose twakoze. Turi kuri gusa. Turi kuri gusa nakubwira ikintu tukamubwira. Urabona ngo ubunsubizemo. None gukinguza Nyabitanga ni igitangaza. None tuzojana ni nawe umenyeranye na se uziri guzunguza kandi uriya. Tuzojana uziri guzunguza. Ese no kuvuga ngo namwe muri muze. Muraje kunshika. Mwiriwe mzee. Mzee naso. Mwiriwe neza. Wewe ni wewe mbanza. Mwaturutse iriye epfo mpaye mbabona. Amanyanga yose mwarimu. Nari mpuye n'uyu mugabo yaraza ari mu gipangu cy'iwabo. Umugabo ni kimwe nawe ni ikindi mu mutarahura n'uyu. Niyo mpamvu twari tunakumbaranye cyane, niyo mpamvu namamuvugisha. Wisimbira kuri uyu. Tuba tuvugana. Wisimbira kuri uyu. Ko ndavuga uyu. Uyu Nyabitanga. Mwaza muganira. Niko zo witwa Nyabitanga. Nyabitanga. Nyabitanga na nyoko wikomeza kubisubiramo. Mwaza muvuganira. Reka mbaza ibintu byo kwikarisa arimo arambwira wa mukobwa turirimbana Nyakirenga, mbese ngo Nyakirenga nk'uko asigaye yarigize nabi cyane ngo umunsi ukazomuganiriza gute. Kandi nza mbonaga Nyakirenga uyu ni kawuzuje ko kumwegera cyane, ni kawuzuje ko gushorerana. Nari kumbwira ngo je muze data nje ukuntu nazumvishe iwacu arambwira nkazamuherekeze ngo aje ngo gukinguza Nyabitanga. Niko ari kwambwira ko sinzi izo bavonye ko sinarimpa, ariko duhuye na hano gipanga kazanga ngo nzamuherekeze ngo aze kumukinguza. Ese umwana uri iwabo uri kumwe n'ababyeyi nkazamwe ati ise ni umusirikare igihe no gutema yo gutema rero nizo nakumubwira ako je nari nsohotse ukuntu ari ngiye bari bambaye mu kazi ka muzehe kabisa ako nivyo yakomwe yakanganga je ntavuze n'ivyo nyabyo oye no kukumana. Ivyo bintu bavuze n'ivyo uyu mugabo yari kambwira ngo iyo ndebye ngo azabona ngo akazoza ke ngo kari muri jewe kandi ngo nzogende ngo muramutse ngo nzomuramukiza no mu cumba ciwe ngo akazoza niwe aza kare uri 2030. Bayemenye mubaze wowe nakubwira. Reka nze nce ngo hakuze ko wasaze shaba. Nakubwira wagipfuwe uburara twakoraga intasi ndikora gurura ngo nanirwe kunguza umwana wiwe. Ahubwo reka naguhe n'ubwenge. Wowe ugira ubwenge intasi. Jewe cyangwa ahubwo ugira ubwenge nkubaza. Ugira ubwenge cyangwa ubwenge. Ahubwo nta n'ubwenge wowe ufite. Ngo kurandega kuri iki none uragira ngo nze none si wavuga ngo none ukwiso kuri yagiye. Uraza kwiboneraho ndakubwira. Uze kubimbwa sha. Je sindimbwa nakubwiye kare nakubwiye. None kurandega kuri sanya bitango. Ahubwo rindira shikeri. Ahubwo wowe ni nkaho nawe. Ibaze ngo sikimukuye ahangani. Ko ntakureza wakinguje kangahe? Ibaze ngo sikimukuye ahangani. Kubita dayimoni.